ngo uyu mugabo yitwa Rudasumba ubonye na wundi musumba ariko yitwa Rudasumba iyi niko yitwa turakakire muri bicere bone live waramutse na mahoro meze neza umeze neza mwese ndabasuhuje ngira nti ariko suza n'abavandimwe ari hirye ngo babitra babisimwa ba abavandimwe ikintu gitangaje rero baba ngo bakunda BTN cyane batayikunda donc iki gice kivuga ururimi rw'ikinyarwanda rucuru na masisi buri hakurya hariyo Rayon Sports irucuru yambara Rayon Sports ubururu n'umweru hari bakisigara barahe hariyo habayo Rayon Sports ari barwarata irucuru hariyo Rayon Sports noneho ibintu byinshi bibera mu Rwanda nibyo biyumvamo cyane nk'amasisi hari n'abantu utabwira ngo habari yasubuye nazabunagana nabonye bavuga ikinyarwanda nyine tukuva kera ni mwaramutse n'amahoro nuko nyine wenda bimwe babivanze n'igifumbira ibindi bivanze na hariya mu murera kuko uduce tugenda tuvuga ibintu bitandukanye so rero ariko kuri ku bantu baba bashaka amakuru abari rucuru baba bari kuri BTN TV mboneyeho kubasuhuza kuko bambwiye ko bambonye bakagira ngo ntabwo nzi BTN wageze muri BTN ngo aba yakomeye ubwo bamaze rero kubimenya ubwo ngubwo reka dusuhuze abantu bari rucuro bari masisi bari bunagana bumva uru rurimi uzi ikintu kiryoha n'abandi bari ku ijwi bumva amashyi igihabo hari umunyamakuru wigeze nsetsa ni Inese yari mu kiganiro Inese nyina w'umuntu none aravuga ati ndi umunyamakuru atari ko baransuhuje kuri radiyo ati numva ko kantu karacetse uruva ati numva ko kantu ako kantu gaciyemo ati sinari nzi ko biryoha gutya so rero abantu mukunda gusuhuzwa kuri radiyo no kuri televiziyo rwose ndabasuhuje reka nsuhuze nyina wa Nkusi ukunda kumpa karibu nsuhuze n'umugabo wa mbere mudugudu igihe kinini witwa Padiri Padiri rwose mu Muhima mu Kiyovu hepfo mu Kiyovu ahangaha rwose yambereye umuyobozi igihe kinini cyane nawe abutinzemo dutaza rero gutinda hari agaseke wadupfunyikiye umunsi mbere y'agaseke nshaka kumuha apudeti ngiye nkahita nigendera ukajyahe twashyira ni amakuru y'ejo ku mugoroba aho bavuga ko umusirikare Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiciwe hakurya y'umupaka uhuza iki gihugu ndetse n'u Rwanda ubwo hari mu ijoro ryo ku tariki ya 17 ni mu gace rero uyu musirikare yishwe arashwe ubwo yari hafi y'imbago ya 12 muri sheferi ya Bukumu ubwo rero ngo ni muri teritwari ya Nyiragongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ariko wari murambwira uti ntibiri kuvugwaho kimwe ntabwo biri kuvugwaho rumwe Kongo ivuga ko uyu musirikare arashwe n'abasirikare b'u Rwanda noneho akaba n'ikindi gice kiri kuvuga ati yarashwe n'abagenzi be kuko buriya kuri ya mupaka w'u Rwanda uzi ko akunda kuza abantu bameze nk'abasharirata abamwe baravuga ati buriya uriya musirikare wa Kongo ashobora kuba yanyweye umugi kwa kundi banywa umugi agashaka kuza kwigira umusaza agashaka kuza kurasa mu Rwanda bagenzi bakamufata bakamukubita amasasu menshi cyane akavuga ati wishaka kunyara kuduteranya na les voisins n'abaturanyi abandi noneho kuko kubera politiki na propaganda bakavuga ati buriya ni n'abasirikare b'u Rwanda bamurashe urumva rero ibinyamakuru byo muri Kongo biri gufata uruhande rumwe bikavuga ko ari abasirikare b'u Rwanda barashe noneho hakaba n'ibindi binyamakuru byo muri Kongo nabyo bivuga ko barashwe yarashwe n'abagenzi be noneho ibinyamakuru byo mu Rwanda nabyo biri gufata amakuru yaturutse muri Kongo ko n'ibyageze muri Kongo yego biri gufata amakuru yaturutse muri Kongo yego ko n'ibyageze muri Kongo yego kuvuga rero ngo ukuri kuri muri Kongo aho byabereye kuko umunyamakuru wanditse iyo nkuru wo ku museke yavuze ati ntabwo byanyoroheye kugerayo iri ku museke iyo nkuru ntabwo byanyoroheye kugerayo ariko abaturage twahuye batubwiye gutya
ubwo rero urumva ko dosumbwa afite akazi kenshi gakomeye agomba kuzadushakira wenda uyu munsi ntari buhite abona amakuru wenda yahitabwira abaturage ariyo nyayo exact ako kubona ubundi ubushakashatsi bari barakora abazamenya aho byabiriye turakwakiriye rero mwa mugani wa Jonathan mugaseke ku uyu munsi uratwirikiza hehe ya muri izo update nkuko mwari mumaze kubivuga bo mu gihe cy'akaruhuko ubundi nta mirwano ibihari yes ariko ahitwa Bukombo ahantu hitwa Kabizo aho ni mu mashyamba nahitwa Zamurimbi yego aho hose amazi iminsi hari intambara iyo sinjya mbitindaho cyane cyakeretse abantu baba bari buze kujya mu makuru bakeneye ama update yes ariko ibyo tuba turimo ni impamvu y'izo ntambara izo ntambara yes ibyo nibyo tuba turimo kenshi ariko tugarutse aho ngaho sibwo bwa mbere mu kwezi kumwe gutambutse uzi ko hari nakubanza kutaragera harundi mu mayimani bari mayimai muzalendo waje muzalendo na waraza ararasa mu Rwanda ibi rero ku bantu bakurikirana politike hari ibyo udashobora kwirengagiza bishobora gutegurwa bikaba ari ibintu biremereye nk'umuntu wareze u Rwanda ko rwamuteye ndavuga nka Tshisekedi ego noneho bagashotora mbese iyo ntambara akumva yaza kuko yarashotoye nko kurakaza u Rwanda nka perezida uzi ko akunda kuvuga ngo iyo uri gusakuriza inyuma y'umurongo sava wigira uko ushaka uri inyuma yawo ariko umaze kugera ku murongo utukura nawe ntumenye inkuba igukubise yego nondeho ibyo bintu bishobora gukorwa mu buryo bumwe bagakoresha umuntu umeze nk'ikihe akigira umusharira ta nkuko Jonathan yarabivuze ariko harimo ikintu kinini cyane cyo kurakaza u Rwanda urumva kugira ngo imvugo ya Tshisekedi ibingire ko yatewe n'u Rwanda atarwana na M23 urumva kugira ngo u Rwanda ruhite rwishora mwarenza umurongo utukura ririri ibintu nk'ibyo ngibyo aho rero niho afande James Kabarebe yigeze kuvuga ngo intambara zose siko tuzirwana duhita mwizo turwana nuko ibyo rero habamo nibyo nakubwiye ko haba muri politiki habamo amacenga akomeye cyane nko umuntu ashobora kubikora yasinze akabyuka aza kurasa tu yego kuko no muri Kongo hagati bararasa quartier Mabanga quartier Katindo quartier bararasa rwose ikintu nabonye ara muri Kongo nayibayemo igihe kirekire nawe yibayemo igihe kirekire umuntu ashobora kubyuka mu gitondo yasinze akarasa n'imbundaye akarasa abantu kuko ashobora kugenda ari umusirikare wenyine uzi ko hano mu Rwanda bitemeye kuba afata imbunda ukagenda wenyine ariko umusirikare muri Kongo ashobora gufata imbunda akagenda wenyine nta kibazo afite akagenda wenyine ahubwo Jonathan ni ukuvuga ngo hari abantu ngo baje basa n'abari guhumuriza perezida ko ibintu Tshisekedi yavuze yabifata mbese nk'umuntu wanyoye ntabwo ari ibintu bikomeye ntabyo yenda gukora noneho perezida we yaravuga ngo ibyo bintu ngomba kubifata seriye kugeza igihe nzabikurikirana nkamenya ko atari seriye urumva ariko wabikurikiranye ugatandukanya urusaku rw'amasasu umuntu wasinze n'umuntu uri seriye ari gatumwa gutandukanya gatumwa n'umuntu wasinze yes ibyo bintu byose rero ugomba kubikurikira kwa gatumwa ushobora no kutaba gatumwa ushobora kuba gatumwa wasinze bitewe n'amagambo wumvise cyane umukuru w'igihugu wanyu yavuze bayinkotanye banatuye aka ibintu nk'ibyo ngibyo urabona mutu wa Rwanda ati ubona wayinkotanye ibyo rero byose biza gutuma wa musirikare nawe yumva ko umunyarwanda mubereye umuzigo none yanywa n'urumogi yanywa n'iyunduze kuko waruwo barashanuza rubavu bamusanga n'urumogi ibyo rero nibikwereka ko aba bagabo hirya y'iyo basirikare kandi asinda umusinzi wese asinda ibimurimo niba perezida yaramwujuje perezida wa Repubulika yavuze amagambo menshi na mbere yuko bafata ya mipanga yavugiye ijambo ibukavu arivuga muri ngara ndarivuga latifa wenda aze gusemura ariko yaravuze ngo icyo gihe ngo nta kuntu
nta ku reka ngenekereze ndivuge mu Kinyarwanda nta kuntu wafata abantu babiri baturanye urumva ahora yumva ko bene wabo bari hakuriya atubu nibwo maze kumenya impamvu abaturage babica ari kubwira abanyamurenge abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bukavu muri Sidikivu noneho ati urumva nk'umuturage rewa cyaje umupanga atabanye neza na mugenzi we urumva perezida akavuga iryo jambo siko na bandiko yoka ubu nirwo ntangiye kumenya ko kumenya impamvu abanyamurenge cyangwa abaturage babitwa abakongomani bica abanyamurenge ngo nuko amaso muyahoza hakurya mwumva ko bene wanyu ababatabara bariyo hakurya numva rero yavuze bene wanyu mu gihe batangiye gukora amacakubiri yabirangiye iryo jambo yarivuze mbere yuko bagura imipanga icyakurikiyeho rero n'umuyobozi wa polisi igoma ari kuvuga ngo ufite intwaro yose ibiga ko amadiskuru abera hariya nishyana noneho ubwo umuyobozi wa polisi ufite umupanga ufite icumu ufite iki urumva muze mu rwani intambara ntabwo ari y'abasirikare gusa ntabwo ari y'abapolisi gusa ariko niyo nayo mpamvu nyine hazamo wazarendo wazarendo ntabwo ari umutwe w'abasirikare ntabwo ni nk'umutwe w'intera umutwe wa gisivile wazarendo wazarendo urumva twa twabasobanuye la fapas kandi nabo bakora amahajabu urumva rero ibyo bavuze ubushize bigaruka kuba amakimbirane yaza aho ngaho mu baturanyi uvuga ko aba kongo kugeza ubu bitemera ko hari impunzi ziri mu Rwanda kuba ari bene bagitashye wabo yego urumva biza guhura n'ibyo nyibye byose byo gukara amacakubiri bene wabo ibyo ryo byavuzwe na president uri entete bene wabo Latifari yarwaye umutwe arangije ati wende yurwara ikindi kintu tariko umutwe uri hejuru ni uri gutwara umutwe yorwaye umutwe nyine nuko bakunda kuvuga ngo iyo umutwe usaza amaguru ariruka cyane ariko agiye urwara amaguru akavuga ati reka mbe nicaye umutwe ni muzima nkoresha imashini muri iriya vaka ntabwo ushobora kuwucurika umutwe ntiwawucurika mu gihe rero nicyo kibazo cya hariya perezida yamaze kuvuga amagambo nk'ayo ngayo umuturage n'urwango ariko muryaga nta nubwo ari muri Congo gusa yo perezida yamaze kuvuga ijambo wari vice perezida mu gihe cya Kabila muri 4+1 cyangwa igihe bane wongeyeho umwe cyangwa kane cyangwa rimwe ushyizeho kane kane guteranyeho rimwe kane guteranyeho rimwe ni abaperezida bari bayoboye kiriya gihugu n'uwo hari uwitwaga Herodian Ndombasi ni umusaza ukuze uza amateka noneho aza kuvuga disikuru kuri Stade de l'Unité igoma afashe icumu none aravuga ngo bojomo na oyo ngo mbese muri kureba iki kintu ngo yego ngo abanyarwanda n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ngo babandi yatakataka yose irahanga ngo ni mudasubira iwanyu tuzacisha hasi agira gutya imbere y'abaturage tuzacisha hasi iri cumu mubona rihinguke mu mutwe ni mudasubira iwanyu ubwo ari imbere y'abaturage harimo abavuga ikinyarwanda harimo none se ubwo umuturage ubwo ari guhabwa amashyi kuri Stade de l'Unité Stade yitwa ubumwe ni ubumwe ubwo bw'abantu Stade yitwa ubumwe niho Herodian Ndombasi wari vice perezida kandi kuva icyo gihe ayo magambo ahembera urwango yavuyemo jenoside nyine na hano mu Rwanda nuko byatangiye kambanda ndibuka muri video njya mbona kuko sinari hano afashe nandi pistoli ari kuvuga ati aho kugira ngo inkotanyi ziye zirasa mu bunde mugomba gushira ubwoba ati nanjye ndi kwigendana kandi sindi umusirikare arasa hejuru urumva ari imbere y'abaturage muri disikuru urumva rero nawe puromomera cyamukurikirana ibyo yakoze no kuvuga ngo ahubwo bitwigisha iki wowe ugiye kugumura abaturage umaze gufata pisuri ikize hejuru ugumuye abaturage baricanye yego ntubira cyamukurikiranye umva ijambo ntuzura mu gisirayeli kandi icyo gihe yarashe hejuru nta muntu yarashe uwo mwanya yaratanze woda mutinyuke tinyuke urashoboye urumva rero ibyo byose bikwigisha amateka akumiro ushobora gukora disikuru ikavumbura abaturage igatuma bavumbuka mu mutwe ngo aya magambo yose data bujyana n'ibikunda kuvuga Huseni ibyabaye bijye bikwigisha bijye bikubera isomo ibintu byaba kuko
ntabwo Imana izaza ngo yicare mu ntebe yarenga rudasumwe utuganire ntabwo hari ibintu biba kuri mugenzi wacu cisha mu muntu mugenzi wawe ese umuntu afashe umuntu akagira akavuga ati mwabonye na Herode yuriya musaza ungana kuriye na ufashe 10 imbere y'abaturage uyu wafashe 10 nawe akavuga ngo nuwo ngo wabuze muringara akavuga maringara akavuga ibiki ni biki ayo magambo kwigisha iki ese koko nimba yavumbuye abaturage wowe bikwigisha iki bigusigira iki ubwo rero ngo uyu munsi dufite agaseke wadupfundikiri watuzaniye umunsi ni nk'ibyo byose rero ibyo byose rero ayo magambo niyo yavuyemo kwicwa ayo magambo niyo yavuyemo zampunzi hanyuma rero kugira ngo bifate ngo umve Lorenzo umve Kenyatta yatoranijwe uyu ni farmer minister wa na co-president wa Kenya ni wo wabanje kuba umuhuza mbere ya Lorenzo hanyuma rero no kuvuga ngo bya bintu bifashe indi ntera hanyuma rero Tshisekedi ko ari inshuti y'u Rwanda yewe president Paul Kagame ko mwari inshuti byapfiriye yes byapfiriye rero muri ayo madiscours bo niyo mpamvu akanya gatoya bahawe bakabyaje umusaruro muri ya hanimuntu tunavuze ubushize ya Tshisekedi yaje gucika me iyo hanimuntu cyangwa se uwo mubano mwiza bari bafitanye 2019 FDLR yaratakaje irongera iratakaza aha rero urumva yatakaje chef d'état major mudacumura abagize ngo barajya kwisuganyiriya mu bijombo za murenge iri murenge nuko bakubitira kuri training wing abarokotse babazana mu Rwanda dore birirwaga baca ku mupaka abadaciye rusizi bacagira ubavu urumva barambuka icyo gihe u Rwanda rwari mu nyungu icyo gihe u Rwanda rwari mu nyungu amadiskuru twavuze ubushize nuko bakoreye inama igisenyi bayikorera igoma bajya kubakira basenyewe n'ibirunga president Paul Kagame yemeye inkunga amacenga ya politike rero ukuntu abameze ngira ngo ba Lefarge nibwo bafatiwe yari umuvugizi wa FDLR bavuye mu nama Kampala sinzi ukuntu bakorosingaga baca zabunagana ruba barabayoye icyo gihe M23 yari kiri mu birunga yego yari kiri muri sabyinyo noneho bahita babacakira u Rwanda icyo gihe rwari mu nyungu FDLR iri mu gihombo n'ikiriyo cy'indenga kamere ndibuka muri ubwo bushotoranye uretse n'uyu nguyu barashe ariko FDLR zaragiye zihinga ahantu bita Mabenga bafata parike nasionale ya hariya muri za rucuru iriya parike ya Rwindi hari igicereho cy'Amabenga baragifata baragihinga baratema ishyamba cyose barahinga mbese bahinze reka ni nk'akarere kose ni nk'akarere kose barahinga ibigori bashyiramo ibihaza bashyiramo ibijumba bashyiramo soya bashyiramo barahinga pe hanyuma urwo rugamba barwiteguraga gutera u Rwanda byibuze bafite ibyo kurya by'imyaka ibiri badahaha nibyo hari uwitwa rero gavana icyo gihe yari kapiteni ariko umuhungu waruzi kurwana nibyo nakubwiraga ko abanyarwanda kenshi abavuga ururimi rw'ikinyarwanda iyo bahuye intambara yiriza umunsi so muri ayo makuru asa n'ayatambutse ariko yibutse ibiriho ngira ngo FDLR hari indi nama yakuzakozwe kuko ari aba injiniyeri ba Malawi nako aba agronomi yego ba Malawi aba Zambia aba hehe bose bari kusanije bati mudacumura aciyeho urumva hari umuntu rero afande James akunda kugaruka witwa Ntahunguka Pacifique witwa Omega alias Omega nawe ni generale yari umupilote mu gihe cya fare rumva n'abasirikare bafite babihongoza noneho uyu witwaga gavana yari captain barangije barongera barisuganya bashyiraho chef d'état major uri buze gusimbura mudacumura nawe yari umujepekera urumva nawe yari umusirikare utari umwana yari lieutenant general uzi ibyo akora wizi igisirikare
yabaga muri Kanjepe. Yabaga muri Kanjepe. Icyo gihe ari major mbere y'indege. Mbere y'indege. Mbere y'indege. None icyo gihe rero uyu mugabo mudacumura yari umugabo ukomeye uzi ibyo akora wabyize rwose bize igisirikare. Ntuza Pacifique ntawunguka uzi ko abana be bari mu Rwanda boherezwa no hanze ahubwo nabonye bari kuri televiziyo bari gutanga ubuhamya ati data ari mu mashyamba atari ko leta iyo u Rwanda iratwigisha ikatwohereza mu Bushinwa. Urumva uwo mugabo rero Afande James ngo yaramuhamagaye aramubwira ati reba imbaraga ufite reba niba uzatsinda izuru kurwanya nubona byashoboka kuri umusirikare warize ufite ubwenge yatwaraga indege imbere y'indege nyine uruva umva yari afite ubwenge afite ubumenyi muri make mu bya gisirikare aramubwira ngo azagaruka mu Rwanda wikwirirwa umpendahenda wikwirirwa unsobanurira byinshi nzagaruka mu Rwanda nta mututsu kiri ururimo nuko yambusubije azakora iki noneho Afande James aramusubiza ngo nta niba ari ibyo rero ubwo ikiganiro kirarangiye kandi uzapfa udatashye mu Rwanda kuko nibazashiramo wenda none se bazamugwa bazajye niba iminsi je hari bina bari bigadira abo rero nibo bayoboye uwo niwe wongeye kurekipera imbaraga za mudacumura ajya kuyobora FDLR nuko icyo gihe rero bahinga ibigori bahinga ibintu byinshi cyane na ahantu hanini mabenga parike barayitebye ntafumbire ntake barahinze gusa ni ibintu hariya byimeza bikera habaye kimeza barangije bakubitamo ibigori bashaka ibyo kurya by'imyaka ibiri icyo gihe niba mubyibuka bateye u Rwanda umuhungu yinjira mu Rwanda mu Kinigi bica abantu batari bake arongera asubira muri Kongo urumva noneho rero muri cyagihe cya Hibu ya Special Force ya Congo muri wa mubano w'u Rwanda na Congo niho uwo gavana bamusinze ahantu bita Itongo bigoraye kuko yahizwa amezi agera muri ane bamuhiga bamuhiga urumva bamuhiga icyo gihe inkuru yariho ko ari kuvuga ngo mutahi wanyu dusigarane igihugu cyacu mutahi wanyu dusigarane igihugu cyacu so aho rero niho ngira ngo bongeye gukusanya imbaraga babwira na perezida ko ngira ngo bamuteye ubwoba bashobora kuba baragiye babwira Tshisekedi bati ibintu dukoreye uzabyishyura Imana izabikubaza oya uza uruva Tshisekedi rero atangira kugenza make atangira kugenza make ibintu biratangira biradogera so muri uko kudogera rero niho habayemo izi nama ngira ngo hari wenda turi bugaruke mumaze kwamamaza kuko nabonye sambiri zisa nizageze sambiri zageze ubwo narimo ndeba ratifi kijisho narimo mureba ikijisho cyane kuvuga ati isa zageze ngiye ni kwandi kore kwemera ko arimo mureba ureba ngiye cyangwa abantu abantu babadutumye kuko ubwo umwana oya agenda byumva nawe nonge no none se wavuga rayo nkayoberwa ibyari byo wavuga abaho nkayoberwa rero yarajeje ndaje guha makuru Jeff rero katwamamaze tugaruke mu kanya turagaruka utubwira hari na video duteguriye tuza kuzana cyane cyane ibijyanye ni inama icyo ziberaho bijya muri archive bijya muri archive turagarukana na Afande James Kabarebe okay reka dutumike turagaruka mu kanya merci rero rudaso karame si uravuze ngo dufitiye ngo video iyo video iravugamo iki ya iyi video ni bijyanye nyine ni inama z'u Rwanda na Congo okay mu byandi nababwiraga rukuvuga ngo babahuza Union Africaine iricara cyangwa se African Union iricara igatekereza ikavuga ngo byagenze bite mu turebere yego rero hakaba nubwo muri handi twatuvuze niba FDLR yarakanze Tshisekedi cyangwa se urumva ifite ibintu byinshi byo ku ifite abantu benshi babandi bitwa FDLR bumvaga bazagaruka nako bumva n'uyu munsi niko bagitekereza bazagarurwa n'umuheto kandi terenini bari bafite n'urwo ni Congo terenini bafite imigambi yabo mu Bubiligi inama zikabera hehe ariko terenini
itegurirwa ishobora gutegurirwa igisirikare ni Kongo. Okay. None kugira rero ngo babacike nabo bafite izindi nama nyinshi zemeza. Eh nkaburiya yiyemeza gutera Rwanda nagira ngo nkwibutse ko yumvaga bamuhaye imbaraga ari yabonanye nabitwa ba Eugene Gasana uyu wari ambasaderi w'u Rwanda muri Amerika. Yari yabonanye na Jarike Jarike Habyarimana umuhungu wa president Habyarimana bose bageze ikinshasa uruva bageze ikinshasa. Ibyo rero ni ukuvuga ngo hari intambara ibitazwi ngira ngo afandi Mubaraka ndiwe yigeze gusobanura ari imbere y'abamotari aravuga ngo twigeze turwana n'ibihugu 11 turwanira iyo nta muturage ucuruza wa hano wigeze amenye iby'iyo ntambara atari ko twarwanye n'ibihugu 11 turwanira iyo byabereye aho bigomba kubera abatutsi batazi iyo ngiyo no hari intambara rero ziba ziri bucece ziba zitazwi zitazwi. Umuturage uri gucuruza ntazi ko Jarike Jarike Habyarimana yageze ikinshasa abari muri morning live nta makuru dufite abari muri morning live wenda ibintu nk'ibyo ni hene zapfuye zishwe na numugore mugabo arazara mutema kwisha bikaba birangiye ariko hari intambara y'umutekano urumva kandi gomba ibirimo ayo madiru none mudacumura aragiye arasimburwa nande birakorwa nande kandi bigomba kuba urumva izo nama zigomba kuba hanyuma rero babandi bari ku nkiko z'u Rwanda bareberera abanyarwanda barinze umutekano w'u Rwanda ntabwo bari butegereze ko biri bubanze n'umundi kubera igisenyi nguri yuba waje yasinze wenda birumvikana niba hari ibindi biri behind yo hari iyo byinshi cyane inyuma ya Ridwa hari ibintu byinshi hanyuma rero yo bamaze gukoranamo batyo niho bavuga ngo reka duhuze reka twongere duhure harya twapfuye iki ubundi byatangiye ubundi byatangiye gute reka dushyireho inama nibyo nagiraga ngo afandi James adusobanurireho gatoya kuri iyo video Jeff ratwerekeze yo kwa afandi James kabarebe asobanura inama mbese inama ziraba nyine avula tende nyakubaho ninde hari Jeff oya nashakaga ryarindi muzungu muzungu Kongo yohereje hano mu Rwanda intumwa zo kugira ngo tubafashe mu bibazo bafite bibareba bibera muri Kongo y'uburasirazuba ntabwo umuntu yaza kugusaba ubufasha anakubwira ko afite ikibazo ngo nyuma ahindukire akwitirire ko ari wowe wateye ikibazo ntabwo umuntu yaza kugusaba ubufasha ngo umufashe mu kibazo afite atagufitiye icyizere uko icyo cyizere gihindukamo ibirego ni ikibazo umuntu agomba kwibaza itariki 5 baje batubwira ko bafite ikibazo batubwiraga ko bafite ikibazo cyuko bashaka gukura abasirikare babo bari muri FARDC mu ngabo z'igihugu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kugira ngo bakure muri Kivu babajyane mu maprovinsi yandi ya Kongo icya kabiri batubwiye ko bafite ikibazo cy'amahanga abasaba gufata no gufunga muri ICC umujenerali wabo witwa Bosco Ntaganda tubabaza uburyo bashaka ko tubafashamo ese dufate Ntaganda tuze tumufate ku ngufu ese abasirikare mukura muri Kivu murashaka ngo tubafashe iki muri logistique se batoya bati dushingiye ku bushuti dushingiye ku mateka dufitanye haba mu bibazo haba mu byiza dore na umoja wetu 2009 mwaradufashije muvanga CNDP kandi abasirikare bakomoka muri CNDP mufitanye n'ubuvandimwe natwe turabavandimwe twese turumvikana turakorana bishingiye no kuri za mekanizmu nababwembere twashyizeho bati turumva tutabikora twenyine tudafite inkunga yanyu tuti murashaka ko tubikora gute tuti mugende mu byikwe muzaze mutubwire itariki 30 z'ukwa gatatu
2012 baragaruka bati noneho twabyizeho turashaka ko dufata bamwe muri bariya ba ofisiye dushaka bayobora abandi tukabazana Rubavu tukagadera nabo tukabumvisha ko bagomba kwemera kuva muri Kivu bakajya ahandi bat uruhare rwanyu dukeneye kuko tuziranye ari mwe ari twe aribo twakoranye muri izi gahunda zose z'umutekano wenda n'umwongeraho ijwi ryanyu barabumva tuti nta kibazo tuti mushyireho itariki basizeho itariki tariki 8 zo kwa kane 2012 bazana abo ba ofisi bazana Colonel Sultan Makenga ubone general ko twumva bazana Colonel Zimurinda bazana Colonel Faustin Muhindo na baza bari hamwe bambukana umupaka tubakira bari hamwe n'uwitwa Colonel Jean-Claude Yave n'uwitwa Kareve ukuriye sécurité n'uwitwa Colonel Diuro n'abandi baraza barambukana umupaka turabakira tubaha umwanya baraganira hagati yabo bamaze kuganira hagati yabo twebwe tubagira inama mu byo baganiriye twasanze harimo ubwumvikane bukeya ndetse bushyira mu gushyamirana tubagira inama ko badakwiye gukoresha imbaraga ahubwo inama tubagiriye yo kuganira no gukemura ibibazo bitararenga inkombe bakumvikana uruhande rumwe rwabo bahoze muri CNDP basabaga ko bafite ibibazo bumvikanyeho na guverinoma bitakemutse ko badashobora kwemera kwimuka kuva muri Kivu bavuga muri bike make ndavuga muri make bavuga impunzi zabo zimaze imyaka irenze 12 zidataha kubera umutekano muke uba muri Kivu bati ntitwasiga imiryango yacu mu buhungiro ngo tujye mu yandi ma province urundi rugero rukomeye batanze bavuze ko batizeye uko bafatwa niho nitotezwa nihohoterwa mu ngabo bavanze nabo za Kongo bati na hano muri Kivu aho tuvangiye baratuvangura muratuvangura ntimutwemera bati n'urugero abasirikare 50 ngo babahaye mu 2010 ngo bibe urugero barebe ko bajya ahandi ngo badiproinze ahantu hitwa Dungu mu majyaruguru ya Kongo abo basirikare barayibagezeyo iryo joro bose barapfa guverinoma ngo ntigeze ikora nkete ntigeze itanga raporo impamvu abo basirikare bishwe bati ntidushobora kuva muri Kivu tubona ibibazo bikomeye tubagira inama tuti rero nimukoreshe inzira yo kumvikana tubereka impungenge z'inzira yo kurwana no gukoresha ingufu gukura bari abasirikare hari tubereka ko ari ibintu bidashoboka tubereka ko natwe impungenge dufite icyo gihe twavuze ko tudashyikira intambara ko tutayemera nk'inzira yo gukemura ibibazo tubereka inzira yo kumvikana tunemera ko tubafasha muri iyo nzira yo kumvikana kugeza igihe cyaho abasirikare wenda bazemerera bakagenda bakajya mu yandi ma province ariko hatabayeho ibibazo by'intambara tubereka impungenge twari dufite z'uko iyo bagiye mu ntambara hagati yabo ubyungukiramo FDLR tuti twebwe twari tumaze gutera intambwe hagati y'u Rwanda na Congo nyuma yaho CNDP ivangiye muri guverinoma Pareco n'izindi mayimayi hari uburyo bwagiye nk'ubwo nababwiye bwa joint intelligence bwa special forces ikorana ku buryo nta kindi twari dukeneye muri Congo atari icyo kuko interest zacu muri Congo ni umutekano nta kindi nta yindi interest rero twari dufite yuko haba intambara hagati yabo bitwe mu Ventura na Congo kandi hari mekanizmu zikemura ikibazo cyacu ahubwo iyo ntambara ikaza ije kubyangiza tubereka uburyo iyo barwanye muri Congo y'Uburasirazuba FDLR ari ibyungukiramo kuko irakoreshwa yinjizwa mu mirwano ikabona intwaro nk'uko ndi bubisobanure namwe nk'uko mubyumva ubu ngubu ni nayo yabyungukiyemo
icyo gihe inama twabagiriye itariki 8 z'ukwa kane ntabwo yakurikijwe bukeye bwaho imirwano yaratangiye imirwano itangiye ntabwo twarekeye aho nka defense na security gukorana n'abanyekongo hari inama nyinshi zagiye ziba itariki 2 z'ukwa gatanu inama ya ba chef d'état major bombi yabereye Rubavu itariki 6 z'ukwa gatanu inama ya ba ministri b'ingabo yabereye Rubavu itariki 12 z'ukwa gatanu inama ya ba ministri b'ingabo yarongeye ibera Rubavu muri iyi nama y'itariki 12 z'ukwa gatanu guverinoma ya Kongo yadusabaga ikintu kimwe yaradusabye iti dore M23 irakomeye irakomeza igira imbaraga nimureke twongere tujyane muri Kongo nkuko twajyanyemo 2009 tugakimugakadufasha gukemura ikibazo cya CNDP munafata nkunda nimureke twongere tujyanemo duhere runyoni turabwira tuti se twebwe ahubwo twajyana muri Kongo duhera amasise ahari FDLR kuki mushaka ko buri gihe tuzahora duhera aho mufite ikibazo cyane iki kigomba kumvikana neza nta kuntu umuntu yaza kugusaba ngo ugende umukemurire ikibazo mu buryo bw'intambara ngo yongere akurege ko ari wowe ufashe iyo ntambara ushimira kandi tabarebe udasunga uduhaye ubwino harimo byinshi utaruzi nanjye ntarinzi uherekeza inama nyinshi zabereye Rubavu zose uherekeza umuntu haba avuga ati ni wowe karureta nubwo bagiye kumufasha kandi buri gihe agahora kujyana ahantu afite ikibazo noneho aho FDLR yibereye aho u Rwanda rufite ikibazo ni muri FDLR nawe yamujyana muri za nama akaba ariho amuganije so ubwo rero ni nko kukuryama ku rugohe ni nko kugufasha aba bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bafite imbaraga urumvise ko abisobanuye naho bavugiye n'ubu irazifite M23 n'uyu munsi irazifite ahantu rero bikiri mu macenga ni muri izo nama n'ubundi nego muri izo nama izi nama rero umuntu yakwibaza ati izo zose zabaye yego kugeza uyu munsi wa none kubera iki nta bitarakemuka wa mugani aha none wari cyongeye kuri nyuma y'izi nama zose na zazindi zejo ubundi zo muri Angola Judith yabikubise hasi uyu ni premier ministre wa Congo yabikubise hasi ntashaka no kumva donc yumvise ko M23 yagezeyo yageze muri Angola bya bintu byose barongera babisubiza kuri zero niba inama y'ubutaha izabaho bakajya muri Angola simbizi ariko ibindi byose naho yabiciye amazi ngira ngo wabonye nani ministre ambassadeur Nduhungirehe nawatangazwa no kuvuga ko ibintu byose byabereye hari babigize fake news urumva ni mu gihe samedi bagombaga kutubwira icyemezo bazafata voilà samedi irangiye byose bicitse amazi yego bisa n'ibicitse amazi ahubwo noneho nikiyongereyeho rero ni ukuvuga ngo nyirarume wa Jariki zigira nyirazo yego ruva zigira nyirazo prote na Sagahutu ruva niwe ari Sagahutu niwe ari Gahutu wari captain ni Sagahutu bo ndi kugira ntaza kujya mu rutonde rw'ayo mazina ariko nabagabo batandatu bari bari muri Niger bakatiwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha uru rwari TPN ubu ngubu bakaba bari muri Niger uyu munsi wa none Tshisekedi yarabasabye ko bagomba kujya hariya ubwo ni muri ya nama yo kuvuga ko bagiye kurandura FDLR ruva ku Rwanda noneho ubwo ni ukuvuga ngo abari ku isonga mu 1992 abari bahedinze politiki no kuvuga ngo harimo na zigira nyirazo musaza wa Kanziga Agathe Kanziga umugore wa nyakwigendera Habyarimana Juvenal wari perezida w'u Rwanda abo bantu rero niba bageze hariya
ubu turi kuvuga intambara zibanza kubaho muri politiki none ukuvuga ngo niba Tshisekedi yarababwiye ko bagiye kurandura imizi yego eh bagiye gukura mu FDL nizo nama zari zihari noneho ariko nidukura mu FDL icyo muri buze kudufasha natwe urumva nukureba uko M23 ubwo iyo bahingukije M23 ministre Nduhungirehe avuga ko ibyo bintu ari ibyanyu twebwe turarebwa na FDL peke yake none bivuge ko aba bantu bamaze gusabwa na Congo hari kiribuze guhinduka ku mubano w'urwanda na Congo kinini uko aba bantu n'ubundi barafunguwe arega Jonathan buriya ubinshuti yanjye yuri inshuti yanjye duhurira kuri Latifa nkamunegura nawe ukamunegura urumva nkamurwanya nawe ukamurwanya ariko igihe cyose unyihishemo tukaganira hanyuma ibyo twaganira ukajya kubibwira Latifa ntabwo uburi inshuti yanjye rwose none se abantu ko bajigiye ko bashaje ni ikibazo kibashobora guteza kugira n'ubundi kintu bita ingega bitekerezo ntabwo ntabwo ari abana babihimba naba basekuru babiba ruva naba basekuru babiba numva bakabasogongeza kuri iyo ntango y'urupfu bati mutazabimbwa sha musomeho mutazabimbwa hari umwe muri abangaba ngo ukoresha imbuga nkoranyambaga cyane no muri gereza ngo yari yemereye kuzikoresha ubona n'ubona agifite ideoloji ya genocide umwe muri abangaba uri kubona ahangaha nagera muri Congo afite uburenganzira aho naza kurikokereza noneho ubwo yego mbo kurikokereza nibyo byahindi nakubwiraga kuko nk'icyari cyahagurukije Jarike Habyarimana ni ukuvuga ngo bari bagiye kureba uburyo kwanza n'abafunzwe yego cyangwa se n'uburyo ba negosia operation y'ubumwe bafitanye n'u Rwanda byo guhiga FDL byahagarara yego none abafungiwe Kinshasa nyabuneka nti muzaboherezeyo mubagumane kugeza igihe muzabakuriramo noneho ibindi abangaba ni baramuka bahageze aba nibo basekuruza bingenga bitekerezo nuko bango ni bageze kuri tere rero bageze kuri tere impungenge z'u Rwanda nuko bango ya nama y'i Rwanda muri Angola yabyaye iki za nama zose twumvise zabereye i Rubavu ikiza cyavuyemo ni iki hanyuma noneho nka M23 M23 yo ifite amateka asa naho atayiryoheye mu mubano wa Kinshasa n'u Rwanda muri icyo gihe kuko bababwiye buriya M23 yinjiye ni Goma 2013 Museveni ayikuramo mu bintu ajya yicuza nuko nagiye kubwira bariya abana ngo bave muri uriya mugi bahita basohoka murangije mubacanaho umuriro Sadeke iragenda ibamenaho ibakirizaho umuriro nicyo kintu kibabaza Museveni kandi impamvu zarumvikanye urumva rero ntuzayo M23 inyungu yaba ifite muri izi nama zose nuko mbese nk'u Rwanda Kinshasa yarababwiye ngo tuzakora ibi ariko icyo gihe hari hayoboye Kabila ufite icyo bita mwendo wa pole nkunda kugereranya n'intambwe y'injangwe ni umugabo ukora bucece usabwa kwitonderwa ruba muri politiki biragoye kumenya icyo atekereza biragoye ariko arababwira ati tugenda uko ni nako yarangije buriya za LCD zari ziyobowe na Baruberwa muri ba perezida bane wongereyeho we umwe aravugaga ati dukeneye ibi yarababwiraga ati kwa nini hatuwezi komesha vita vyetu intambara ikarangira LCD murashaka iki bashyiraho amasezerano nuko okay mu Kinshasa Ruberwa arabaye vice perezida ntuza mugenzi we yari chef de cabinet buriya n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bageze ahakomeye ariko n'uyu munsi barimo bageze ahakomeye Ruberwa abaye vice perezida ntuza Bizima Karaha yabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga ntuza Moise Nyarugabo akora muri cabinet chef de cabinet muri presidence
urumva ariko abo bantu nabo bageze kumeza y'ibiryo bibagirwa y'ibiganiro Moyize Nyarugabo we numvaga avuga ibintu biri ko biri ntuza nyine nubundi kubera amaze guhaza yes Moyize Nyarugabo kugeza ubu ntuza nyine bagiye bakoresha amafaranga bakoresha nibiki byose none iyi nama zabaye aba bantu nokuba ngo M23 igomba kumenya ko bene wabo bayibanjirije kwanza baba hagiye yinda nyinshi babashyira ku meza y'ibiryo bibagirwa meza y'ibiganiro icyo kintu bagomba kukitondera urumva nicyo kintu bagomba kureba yo cyane icyakabiri nuko muri izi nama inyungu bafite yo nuko bipfa kuko ibyo babakoreye nokuba ngo ibyo ciseke nako leta ya Kinshasa cyo giye cyakabira biba byari biryoshye bumva bagiye kurangiza intambara bakurikije amasezerano gucyura FDR hanyuma M23 nayo na CNDP cyo giye ikavanga ingabo babanza gutanga sample y'abasirikare 50 bageze iryo joro barara babishe barababwira rero ngo ahangaha twavukiye kwivuko mwihadukura ngo mutujyane dongo mutujyane bandundu mutwicireyo iyo bamaze kubatatanya bagwayo nokuvuga rero ngo ubumwe bwabo ubu ngubu no gusubira mu mateka amateka babera kabando kabitwaza mu bunyereri bakareba babanje ibyo bababeshye kuko ntibitangiye none urumva impamvu nazanye iyi video nuko inama zabaye ejo bundi rubavu nizabaye igomeje ubundi niziri Rwanda hari zabanje hari zazibanje hari zazibanjirije kandi nazo zitatanze umusaruro ntabwo zatanze umusaruro bivuga ngo nizi zirimo ziraba nazo ni kimwe na ziriya kuko ziri imvugo ni imwe ikiganiro ni kimwe nukugenda ngo bigende uko bigende uko ariko nta musaruro wabaye babahaye nukuvuga ngo CNDP yarasenyutse umuyobozi wayo Laurent Nkunda arafatwa yego urumva nk'imfungwa ya politike cyangwa se nk'impunzi ya politike mbivuge ntyo noneho FDLR irunguka ibona intwaro irongerira byimba irabakambana kuko iba yambaye umwenda w'igihugu cyakoma yes Woody Province hariya nuko ebana du profiter occasion duhorere mudacumura duhorere babandi bose bapfuye iyi ni occasion yacu urumva niho rero hongera kubaho impunzi nyinshi n'ubwicanyi bwinshi bitewe nuko muri politike yo bagucanze karita ntuyikurikire nayo biragucanga birangira uhaguye ntabwo ari ukugucanga gusa bayikubita mu jisho ry'iburyo ntihongere kureba noneho rero nukuvuga ngo ibirimo uyu munsi wa none nukwita kwanza kuri aba ngaba bagiye kujya i Kinshasa nukwita kuri ibiganiro byari bihari birandura FDLR noneho bari kuzana abasekuruza bazo nukwita kuri ibyo ngibyo ndi kuvuga nko ku ruhande rw'u Rwanda naho ku ruhande rwa M23 wabo ni ishyano bagushije kuko bacura bwenge babo noneho bashobora kujya i Kinshasa bivuze iki rero nukongera imbaraga ni kuri M23 kuko nabo bazongereye nukuba noneho babandi bari bamwijeje bati watera u Rwanda niki nubundi yari yegereje abavuga ururimi rw'ikinyarwanda kuko Tshisekedi ntiyarabaza ntabwo yarabaza yiyegereza abitwa abatutsi n'abahutu bahuriye mu kitwaga P5 uruva kitwaga P5 nukuba ngo hari harimo abatutsi n'abahutu noneho nk'aba ngaba baheruka u Rwanda n'amafoto ndabona niyo nzima yatwaye baheruka u Rwanda mbere y'indege mbere y'94 mbere y'94 aba ngaba baheruka u Rwanda kera uruva aho rugeze barwumva babibona ku mafoto gusa babibona ku mafoto bakabyitiranye na Singapore mbo ni imyumvire y'umuntu ufunguye wabaga mu gihome buryo bitandukanye n'umuntu yanze noneho dukuvuga ngo ubu M23 inyungu ifite yo nuko izo nama ruva aho se abantu yubakirwa na Tanzania yubakirwa na Tanzania bafungwa bafunguwe hari ikibazo u Rwanda bakujyana na Tanzania n'ubundi kuko ni imanza zaberaga nati ndabona iminota iri kutujyana ngayo nkuko rero iminota itujyana rero reka
tugiraho aho duhinira ntabwo uyu munsi turi busubike ntabwo turi busubike ntabwo ibintu rigaze tubisubika oya ibi ni ugucumbika nuba dutumukura tuzatugenda dusubukura ariko aho dusoreza ni ukuvuga ngo izi nama z'ubushize z'ejo bundi umusaruro uvuyemo nuko bagiye kongera ingabo za FDR abatanga ibitekerezo n'izo ugira ngo bazagera hariya bicare oya niba kuko bumvise nka jari cyageze ikinshasa aragira ngo ingoma yase yongere igaruke jari cyabyara imana ati niyogere yongere noneho ahurirewe na nyirarume urumva noneho iryo shega ry'uwo mugabo bavugaga ngo akeneye inama ziriya nama zose basabaga ngo bazibemo mudufashe n'izi ngizi niko zasaga na barangije batariko ubushize mwadukinnye ikarita urumva FDR aho kugira ngo zirangire ahubwo muzohereza mu kinigi zitwicira abantu urumva none rero ntabwo ibi bintu uyu munsi byongera gukunda mutubwire icyo mudushakaho noneho rero none izi nama urumva icyo afande James yarari gusa naho asobanurira inteko ishinga amategeko n'abanyarwanda muri rusange ni ukuvuga ngo umuntu yadusabye ubufasha bwa bufasha tumuhaye buhindukamo ikirego abwica ubusa aho bwa urumva bwa bufasha abupfusha ubusa aturega ikirego ko ari twebwe turi muri Congo atari M23 ariko inama n'izi ngizi buriya ziri kuba zizajya muri archive mbese icyo ziberaho ni ukureba zijye muri archive bazabona icyo kwiregura mu gihe basabwe ngo mwakurikije amabwiriza niba twaragiye mu nama twayigiyemo tariki izi n'izi n'izi nyimukundira ko ajya agira amatariki mu mutwe cyane reka noneho rero abakunzi bacu njyewe mbasezereho mukomezanye n'abahari izo nama z'uyu munsi wa none ni kimwe n'izabanje ni ugutegereza kizava mu matora ahubwo ni ukuvuga ngo igikurikiraho nitugira amahirwe hano muri biro bakampa impamba uri igitangazamakuru nitungwa n'amakuru nanjye nzajye kubaza ntiharye ubwo nyuma yuko ibi bintu by'i Rwanda na hehe kwanza batabemera harakurikiraho iki yego kuko n'ahandi byarabanje hari imbyino hajati wari udukurikiye hajati ni umuhajati ariko batuye muri ya midugudu hariya za jari bati igitondo cyiza Jonathan Latifa Musuze Rudasumbwa Innocent ubwo aradukurikiye ari mu midugudu y'ijari hiryo hehe ariko aratuye ku gisozi ahantu bita mu Budurira barabimura yadusuhuza icyo navugaga rero ni ukuvuga ngo inyeshyamba zo zifashwa muzumva ya ndirimbo batubwiye kujya mu nama iyi n'iyi baranga ariko tuba hasi umuriro bemera imishyikirano ni ukuvuga ngo inyeshyamba zo ikiri buze gukurikiraho kwanza niki nicyo rero wenda ku wa kabiri nitugira amahirwe tuzaba twabonye abavugizi ba M23 abavugizi ba M23 batubwira ikigomba gukurikiraho nugera hirya uzabwira ibisimwa kuntumeho icyo bita CCLS wamwibwiriye ase wabwibwiriye ko nubwo muziranye wa mugani wowe mwariye ubwira kuntumeho mbwa turiya musaza abangaba bariganye arimo aranyoshya n'ubundi afande yavugaga umuntu akakubwira ngo nerekeza ahantu ntabwo ati rwose uriya musaza akeneye ko muhura kabisa kubapepera hanyuma ubuzima bwite bwa Kinshasa n'abaturage ba Kinshasa kugira ngo twinjire n'imbere mu gihugu tuzajya tubaha n'amakuru umuturage uko abayeho wo muri Congo mbese mu isi ivuga igiswahili n'isi ivuga iringara muri Congo babayeho babanye bate se ko hari indimi nyinshi cyane reka rero nshimire cyane Innocent wakoze cyane nawe kwa kabiri nibidukundira uzaba uri kuri tele hanyuma uduhe n'amashusho ariko nibitanakunda iki cyuma nzakikorera nari ikibazo nabonye wakize nabonye wakize ntabwo ndakira neza n'ukuri ubwo rumuri urandeba nka mukadata
imana ibindinde kureba nka mukasu kirezera kikaziririza mukasirikare rero dukomeze tuze ngo namwe ko mbabaye ngo babangire rimwe gutumikira badutumye kuko reka nsabe Jefu dutumike hanyuma tuze tugarukane banamperekeza nanjye mbabwire ngo bye bye akagaruka ni kuwa kabiri ariko akenshi amahirwe ndayaha ko nzaba ndi ku murongo wa telefone takibazo kabisa yes Jefu dutumike duherekeze ino saa tugaruke mukanya ari nkuru ya Suluhu namye nshaka kukubwira Suluhu muri Tanzania Suluhu ati wari kumutegeka kurya yobora yabwiye abadiplomate urya yobora igihugu kibari kumutegeka aga diplomate bahagarariye ibihugu byabo muri Tanzania ko bagomba kubahiriza amasezerano y'IVN ni mu 1961 agena ibyo abadiplomate bagomba kwitwararikaho mu bihugu barimo aha simkwibutse inshingano zawe n'imyitwarire yawe mu rugo rwanjye tema nuvuga ngo tema yiyo gumiyo ayino ntarera tema yiyo ayino ntarera nanera sayawe nayera sayawe uri gutema ibintu bitari bya hashize rero ngo iminsi mike abahagarariye ibihugu by'Ubwongereza ubw'Amerika umuryango w'umwe bw'Uburayi na Canada basohoye amatangazo asaba ko hagira igikorwa kubera umunyapolitiki utavuga n'umwe n'ubutegetsi wabanje gushimutwa nyuma akaza kugaragara yishwe perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ubwo rero yari mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 60 polisi imaze ishinzwe ni kutaje 17 yatangaje ko ko bitunguranye kubona urupfu rwa Kibao rwaragizwe ikintu gikomeye ku rwego mpuzamahanga nyamara hari abana b'abanyamweru bicwa buri munsi ntihagire n'ikintu na kimwe kivugwa cyangwa se ngo gikorwe yavuze ko ibyo bya ibyo batangaje byakabaye barabikoze ku giti cyabo aho kubikora mu izina rya guverinoma zabo ndetse ngo bibaye ngombwa ikibazo cyakemurwa binyuze mu bakuru b'ibihugu babigize mu uruhare Samia Suluhu kandi yanavuze ko Abanyatanzania bazi neza agaciro k'ubuzima ku buryo urupfu upfuye aribo ababaza kurusha abanyamahanga ndetse ngo iperereza ku rupfu rwa Kibao ryatangiye nk'uko n'ubundi ahandi hose bibaye ryakorwa aya ngoko urabona ko igihe tutagipfusha ubusa ntawe tugipfusha ubusa kandi kuva tubana nge nawe ntagiye tuzapfusha igihusa ariko ndimwe nzakuzingazinga ariko uvuze amagambo mabi cyane Jefu yabyumvishe ugomba gupfukama ugasaba imbabazi ndabisubiramo ukubitira ibinyafu angaha ari batatu nkubita ibinyafu mwese uwo mu rugi uwo kuri kamera n'uwo wicaye ahangaha yaba wicaye azakubita ibinyafu by'iki ahubwo muri mwiminjire bagumvuge muti ni gute twisanze aha hantu ha mugani Jefu uri kumva ubwo ngubwo abari gani uranawe tumaranye iri yaranye ni mukuye kuya wowe niba bikeye wowe turi mu mwaka wa gatanu Jefu tumaranye 8 Jefu wumvise uriya we tumaranye hafi ni 10 ishaka 12 ubwo wumvise bose 2014 2024 2025 2025 yego kabisa nawe ejo bundi mu 2020 ariko nge naba nanjye niwe nari sasanuye very nice nka byose ni ibikeye ibituye hasi biradindikira cyane hanyuma si ugiye kwirirwa gutangaha ugiye kwirirwa neza CGD Rwanda Smeringa weekend yeje gushima no kunenga yego ibiganiro bya BTN TV mukanya saa 5 na gasporo saa 7 na makuru saa 8 saa 10 saa 10 tatatu kumwe n'umukoreya tugeze ivuga uvuga butumwa saa 12 na makuru nkuko bisanzwe saa 1 turi kumwe na Keve saa 2 n'ibiseruka muza business show saa turi kumwe na Fabiola mu makuru mu buryo burambuye kuri uyu wa kane turi kumwe na Prophete Claude nyuma ya makuru hanyuma ibiganiro byo kumwe bakunda agasobanuro n'imiziki bigakomeza tukazinduka iteka dutije ubuzima tukaza hano mu gitondo kwa gatanu ubwo rero abantu bakunda makuru nuze kuva kuri televiziyo saa 3 kuko dufite inkuru ihete izindi aho mu pasteri yasamanyije abana bo babiri none yaburi wirengera tuze kumva kuri televiziyo yawe unamusuza cyane yego avuze ngo ngo kuwo mushumba yahohoteye izo ntama sambanye umuntu wafashe intama akazihohotera kabisa ariko ntabwo bazahana ariko intama arazizi mu giswahili kondo aho ti kundo kabisa giswahili wajinga ndo waliwaho
Reka rero dusuze Hasani. Hasani baratwariganye twigana na Bisimwa, nimba yibuka ko Bisimwa yicaraga inyuma yanjye. Akintu Bisimwa kwibuka hari bizari bizi hari. Ubwo rero reka dusuze abantu bari muri muvintu turatubwira ati turabakurikira 5 kwa 5 abari hakugeza bunagana bari za rucura bari za masisi. Reka tubabwire ngo BTN turabakunda kandi abakongomani namwe mwese turabakunda kuko iyo wambutse umupaka turakwakira natwe twakambuka hakuryutse ibintu bya politiki muratwakira. Rero iriya ni politike tuzabandiko ubundi muri ngara bavuga ngo tuzabandiko turi bamwe. Tuzabandiko reka ngushimire nangi reka ngushimire Jeff nawe wakoze kubana natwe mwangane mudukurikiye mwakoze kubana natwe mu cyo kiganiro nkuko rero bibabwiye ibiganiro bya BTN nibyo birakomeza morning live naho ku munsi wejo ubwo rero muhahe muronke uwiteka abarinde ciao ciao.